Kavuga kagera imbere ya se, ise agahita arira. Irene man yararize, narumiwe. Byarantangaje, ndavuga ati Irene buriya nawe agira amarira hafi rero. Uruntu rw'urudebeni, debeni rwamujemo. Sana agira munsi yo hafi. Urukundo rwamujemo. Umwana yaje ngo amuvuga mutaka, agira atagira ati ndakunda papa, papa wanjye, ubukwe bwiza na mama wanjye. Ngiye kubona mbona umusore rwose, umupapa rwose ayisarira. Agumya amera gutya, ariko ararira nyine, ari nihanagura biri sérieux man. Ubukwe bwe bwari bwiza, abasitari bose bari bahari. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye imeza n'imbabazi zawe, turagushimiye ko twageze ahantu Mana turi amahoro. Uwiteka Mana, habwa icyubahiro. Mana, tugushimiye Data mwiza ko turi kuri Data Channel, nyemerera uyizamure, ugire ikintu ukora ku buzima bwacu kandi ubane natwe n'abo turi kumwe bose. Mana, ubarinde, hari abarwayi, hari abafite ibibazo bitandukanye. Mana, turasenze no hanze y'igihugu kugira ngo buri wese umurebe, umugirire neza, imbabazi zawe ziganze kuri bo. Kandi nyagora ku ngoma, turakwinginze kugira ngo ubuntu bwawe buboneke ku buzima bwacu. Mana, tukuragije ibikorwa byose tugiye gukorera hano hantu, reka mu biganiro tuganira, Mwami, uzubane natwe kandi n'aba ari twebwe, aba ari wowe, izina ryawe ryubahwe, amen. Umva, umuntu urumva hari ugiye kujya kurya nyine kwa kundi bazana ibiryo, urabizi mu cyaro. Noneho twe twagiye i Cyangugu, noneho umukobwa nimba yarashonje cyane, baravuga ati dusenge, bazana ibiryo. Mana, baratwakiriye ahantu twari tugiye gusura, bazanye, urabona ukuntu ino mashini imeze, bazanye ibiryo nyine byuzuye iparato by'ibirayi n'amamesa. Ubundi barangije barabizana, umukobwa muzima niba yarebye akavuga ati ndisonzeye, baramubwira ngo senga, ngo Mana, ngo byeze ubyase, ngo Byeze ubyase ngo nari nakoresha Ikinyarwanda. Indi shatse. Ikubwire. Sone zakunkopesa. Yabyaye. Kunkopesa. Kujisha. Kujisha. Kujisha, oh, ah, kujisha. Yes, reka twongere tuguhe ikaze wakomeje gukurikira Laurentine TV Show, ko warakoze subscribe, ibintu by'agaciro gakomeye aho waba uherereye hose, amajyepfo, amajyaruguru, uburengerazuba, uburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali rwagati, tutibagiwe diaspora muri rusange. Yes, twagarutse kuri Laurentine TV Show. Laurentine, bimeze bite? Meze bobo. Bon. Meze Sonia neza. w'umupagani, umeze gute? Oya sha, oya sha, mwinyita umupagani. Sonia ntabwo uri umupagani? Ntabwo ndi umupagani. Uyu munsi urabihinyuza. Nabihinyuje. Eh? Nabihinyuje. Aha, reka babanza kwita ku gafanta. Cyane bampa Ubanze agafanta ninywere. Icyaka kiramwishe. Uyu munsi ko Reka turaza bagoye kumenya ko utari umupagani. Ariko urabona kurora ibyo bari kureba, mwagiye mureba muri kamera mukareka kureba. Karenzi nawe sijya gushyira amakenga. Ndi nkawe, nanjye narangaye. Ariko reba. Ndi nkawe narangaye. Ijisho igihe urashinzwe kubwira muri pisine. Laurent, weekend yari imeze gute? Weekend yari imeze neza, ibintu byari uburyoshye. Yambereye neza cyane. Urabuzwa n'iki? So, urabona ko aya mata naguze muri weekend nipfunyikiye. Sha, naratashye nsanga inda mwazegetse, umwegamye murishimye, muri gutura imiba abandi ubwangati. Wari wagiye? Eh? Wari wagiye? Sinahise nigira Nyamagabe. Harya wari waducitse. Igira Nyamagabe ubwo duheruka gukora ibiganiro. Inda twayigize Nyarwenge. Urumva? Umva, amakuru ngo naratirimutse, ngo amafi muhita muyamerera nabi. Amafi. Umva, twagiye. Sha, sinzi umuntu wahise uturabura atubwira ati mva mbohereje ikiro cy'ifi. Ijye kurikiye kwa Soni ngamanyama noneho. Ariko Soni ari igisambo, uziko atigeze man amamagara. Kandi uhora mwarahora. Soni. Arambeshyera. Oya, urya inyama man ntunumire. Uziko Inkuru yatsanze Nyamagabe. Naguhamagara ariko arabeshya. Inkuru yatsanze Arabeshya. Ubu ashobora kumbwira ngo nta mayinite afite, umukobwa nk'uyu usa gutya abura Inkuru amayinite. yatsanze Sha, Nyamagabe. wumva ngo barananyishyuriye. Sonia w'umupagani. Oya. Sonia wiki. Oya. Ngo umupagani. Sonia wanza no kuhapa. Amaze. Icyaka kiramwishe, aranza asome ugafanta. Sonia akaba ari umupagani. Eh? Aya ntabwo ari umupagani. Uhereho uvuga ko atari umupagani. Sanze agiye kuduteranya. Uhereho uvuga ko atari umupagani. Ko nzi yuko Wajya ugira ko nzi yuko agomba kugira, agomba ku, yego sha, ntubona. Kananiye. Ukareba Kuri kamera we. Ndabareba, ndabareba. Saju, uryoherwe. Akunda amata, urumva? Ayiwe, ayabogoye. Mbona nyabogoye. Noneho Soni yasa arabizi ko byita ku moko. Arabizi no se ntabwo yavukiye mu nka. Soni, amata abogoka ari uko byagenze gute? Bayamenye. Wayamenye ari uko ukigenze gute nyine? Ariko uzi ko man kano Yewe kana aba ari amafaranga ntabwo gatoya. nywa amata. Hereza Olivier. Olivier, nguhe. Olivier ahita ayamaramo. Olivier, nguhe, akira sha. Ese ni agaciyazi umuhanda? Cheers. Cheers ku mata. Amata na fanta se. Ese ntabwo Ye mise ngira gutya, sibyo? Dukore umuvanga. Sha, muri ibipagane mwese. Nategereje ko ari wongera igitekerezo cyo kubisengera. Soni amaze kukwanduza. Babisengeye. Soni. None se wasenze? Yasenga hehe? Ahubwo Asenga warakuyeho hehe? kamera. Asenga hehe? Warakuyeho kamera. Yasenze igihe ki? Ntabwo Wasenze- Ntabwo dushobora Abantu bari kureba iki kiganiro, mutubwire, mwabona asenga hehe? Reba, umva umuntu, urumva hari ugiye kujya kurya nyine kwa kundi bazana ibiryo, urabizi mu cyaro. Noneho tukagiye i Cyangugu, noneho umukobwa nimba yarashonje cyane, baravuga ati dusenge. Bazana ibiryo, mana, baratwakiriye. Ahantu twari tugiye gusura, bazanye, urabona ukuntu ino mashini imeze, bazanye ibiryo nyine byuzuye iparato by'ibirayi n'amamesa. Ubundi barangije barabizana. Umukobwa muzima niba yarebye akavuga ati ndisonzeye, baramubwira ngo senga, ngo mana, ngo ubyeze ubyase. Yezu byase ngo nyumve. None se urumva adasenga nka Soni? Yezu Soni bitungane. si uko gusenga byako byamunaniye cyane. Byaramunaniye. Oya, noneho uyu munsi nabishoboye, nazimye Ndose. muri za dani. Wisengera. Noneho ariho bafite morale. Cya gihe ni akantu Afite ko kuba barimo amazi. Arasenga cyangwa aduhereze verse ebyiri zo muri Bibiliya. Oya, reka nsenga. Nkamaze igihe yitoza. Sengera bari kudukurikirana. Hari ababa barwaye. Wa mugani. Ariko waretse kumbwira ko nshaka kumva isengesho ryo kuri ryose. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye imeza n'imbabazi zawe, turagushimiye ko twageze ahantu, Mana, turi amahoro. Uwiteka Mana, ahabwa icyubahiro. Mana, tugushimiye Data mwiza ko turi kuri Data channel. Nyemerera uyizamure, ugire ikintu ukora ku buzima bwacu kandi ubane natwe n'abo turi kumwe bose. Mana, ubarinde. Hari abarwayi, hari abafite ibibazo bitandukanye. Mana, turasenze no hanze y'igihugu kugira ngo buri wese umurebe, umugirire neza, imbabazi zawe ziganze kuri bo. Kandi nyagora ku ngoma, turakwinginze kugira ngo ubuntu bwawe buboneke ku buzima bwacu. Mana, tukuragije ibikorwa byose tugiye gukorera hano hantu. Reka mu biganiro tuganira, Mwami, uze ubane natwe, kandi n'aba ari twebwe, aba ari wowe, izina ryawe ryubahwe. Amen. Amen. Sonia, none uyu munsi yabaho. Bravo. 20 yo muri 2 urayitorotse, urayitorotse. Munsi Ya nawe. 20 arayitorotse. Wowe uza akazi nzaguha. Za makara. 20 nzaguha. Utaramuha akazi. Oya. Oya. Ah, nawe barabanje Azajya baraguteguza. aduhereza amategeko abiri aba mu igazeti y'u Rwanda. Ngaho rero. Buri uko twaje kunoza. Amategeko abiri. Amategeko Ntari. Urumva ubisobanura uvuga ati oya, wenda rimwe, kuko itegeko rimwe ushobora kurisobanura mukatwirira itegeko rimwe urisobanura. Ehe, ubwo iyo bavuze itegeko rimwe, muvuze igihe ukoze icyaha runaka, sibyo? Amategeko nyine tugenderaho. Urumva? Amategeko N'igihe Ubwo yize amategeko y'intuza kuri Azajya ashaka erega buri munyarwanda ubundi. Nzayanyashaka. Ubwo se nayabona? Ubundi hari ikintu abantu tutajya twemera. Ntabwo Urumva? nayabura. Buri muntu wese uri mu Rwanda Uzajya ubaza. cyangwa uri mu gihugu, ntabwo yemerewe kuvuga ngo sazi itegeko, ntabwo Oya, byemewe. ntibibaho. Kandi ego, se tuyoba amategeko ugenderaho. Iyo ugiye mu rukiko ntabwo bavuga ngo ntabwo nari mbizi, ngo itegeko rivuga uko. Reka, reka, reka. Uba uritegetswe kurimenya. Ubwo rero Itegeko rimwe. Rimwe mu kiganiro. Nzajya ndivuga, ariko sobanuraho gatoya ko njye ntabwo nize gusa, ntabwo Usobanuye nyine ho gatoya. Ntari. Soni, ukubise urushyi rurumira. Ni ubugari bwafashe mu isafuriya. Noneho bihinduye ubugari. Iyo bihinduye Gerageza. Niko Laurentine ambwiye. Gerageza ikindi gisubizo. Laurentine arambwiye ngo ni ubugari bwafashe. Urabeshye, urabeshye, urabeshye. Abimbwiye inyuma ya kamera. Okay, twagiye sakwe sakwe. Soma. Inka yanjye nyikama igaragara. Soni wese yiyumvishe. Oya. Oya, ni igisakuzo. Nyine Soni Igisakuzo ubundi wese ahubwo yiyumvira. Ahubwo Inka yanjye nyikama igaragara. iheruka kera. Eh? Erega Hajya bavuga umuvure ni iki? Ni iki? Sha, ntabwo mbizi nanjye. Isakuzo. Inka yanjye nyitama igaramye. Ntabwo mbizi. Nyine Bavuga umuvure. Subiza, subiza. Umuvure. Nibyo. Okay, sakwe sakwe. Soma. Havamo mwe twashira. Ishyiga ry'inyuma. Ishyiga ry'iki? Ry'inyuma. Oh. Laurentine, twagiye. Yego. Aha ni bavuga kumeneka kw'ingoma. Yabyaye. Aha ni bavuga kumanika igisabo. Kumanika igisabo. Cyabyaye. Ndakiguhaye. Oya, indi chance. Ni bavuga kumanika igisabo. Arahenda kurusha Ikinyarwanda. Indi chance. Ikubwire. Sone nzakunkopera. Yabyaye. Nkunkopera. Kujisha. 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 Oh, kujisha. Ye baba we. Ni bavuga gusoza gukama bavuga Icyasi. Ni bavuga gusoza gukama. Reka twebwe nta nka twatunze. Mwari mutunze ihene se? Nibajye. Yahumuje. Guhumuza. Guhumuza. Oh, guhumuza. None se Laurentine, Karamemba. ubundi ubusanzwe umuntu wakurikiye ubukwe bwa Irene, ni ibihe bintu mubonyemo bikagutangaza? Ibintu byanangaje. Tubwire ukuntu wabubonye. Bwari ubukwe bwiza. Bwari ubukwe bwiza cyane. Icyantangaje rero, ukuntu kariya kana kaje kavuga se, kakavuga, kagera imbere ya se, ise agahita arira. Irene mani yararize, narumiwe. Byarantangaje, nabaga Irene buriya nawe agira amarira hafi rero. Uruntu rw'urudebeni debeni rwamujemo. Sana agira munsi yo hafi. Urukundo rwamujemo. Umwana yajemo amuvuga mutaka agira atagira ati ndagukunda papa, papa wanjye, ubukwe bwiza na mama wanjye. Ngiye kubona mbona umusore rwose, umupapa rwose ayisarira. Agumya amera gutya ariko ararira nyine ari nihanagura. Biri seriye mani. Ubukwe bwe bwari bwiza, abasitari bose bari bahari. Abasitari bose narabarebye bose bari bahari bandera ba Bruce Melody. Yego Ba Kisizi. Ba Kisizi, umva bari benshi bari abasobanuro ba Rocky. Abo bose narababonye. Ba Misakara. Yari yambaye imyenda myiza, abantu bari bamwambariye moshe, bari bambaye neza. Twebwe uriya musore bwari bwiza. Urebye amafaranga yagiye muri buriya bukwe, urumva bakakubwira ngo baraguha keredi yo gukora ubukwe nka buriya, wayifata? Bayibase ahubwo. Nyine ni kukubwira, bakakubwira ngo baraguha keredi, banki ikaza ikakubwira ati Ariko mu turaguha bukwe nka buriya, ukore ubukwe nka buriya Sha, nayifata. burimo na biriya byamamare byose. Nayifata. Kuriya bwari bumeze. Ukayifata warangiza Nayifata. Kandi uba mu nzu ikodesha. Oya, Nayo nafata. ntabwo na wapi. Ahubwo wayampa nkayakoramo bizinesi. Nkodesha ntabwo byakunda. Rega nta muntu waguha amafaranga yo gukora ikintu kizima. Ntabwo Rero ayo Hari umuntu mu bantu ayo muziranye bampereza. uraguha amafaranga yo gukora ibintu bizima? Wapi. Nta n'umwe. Baguhe. Hari n'uwambesha amafaranga. Noneho kubera utanywa byeri baguha aya fanta ugataha. Ariko se hari Abandi n'uwantanga amafaranga. Ababyeri bagaha ababyeri Usibye Ubu umuntu mwanya njyewe sinjya nywa fanta, ninywera amata. Ariko aya mata ni ndayakugurira. Nta muntu nanjye ntabona. Aya mata fora ninde wayanguriye? Sha, aya mata rero. N'Olivier. Aya mata ari mubyara wayakuguriye. Olivier yambwiye ati rero mujyanye ndabona rwose Akororoshe. Arabizi ko nkunda amata. Ako umubyara rero nararwaye bya data. Umva atampararasa ubwo se urumva yari yarambuze. Ntabwo nari Twaraburanye. Ejo bundi ntabwo wari uhari. Nari natarabona mubyara we nanjye. Ariko nawe Waramubonye? Ni icyuki. Sonia Umva. ashobora kuba agiye Ariko Sonia ashobora kuba yaramukunze. Sonia yaramukunze. Sonia, muhe pasi, muhe pasi. Oya. Sonia yaramukunze. Sonia yamukunze mu byaha, ariko data ugomba no Ariko ni kumukunda. mwiza. Oya, ntabwo namukunze, ariko ni mwiza. Oya, ugomba no kumukunda. Cya Olivier. Nta kibazo. Ni ikiwerewere, nta chéri kigira n'ubundi. Yeee. Ni iki? Twikundanire nawe. Igikoni. Ikiwerewere, ariko uramusebeje. Cya oya. Oya, tuzarimukoreho izina, nawe yatweretse umukobwa. Olivier ni umwana mwiza. Hmm? Umva, cyakora namushimira umukobwa. Mbaye mfite umukobwa nyine, mbaye mfite nka murumuna wanjye, namushimira. Yego. Aha. Umwana mwiza, ariko wowe uri gisa bose. Igisa bose. Wowe ntabwo naguha mushiki wawe, murumuna wanjye. Ese bwaba murumuna wawe dufite icyo dupfana? Ntabwo rero yamba murumuna wanjye no mu muryango. Nyine rero se uri musaza wanjye? Eh? Si uri musaza wanjye? None si ibyo ni ngombwa ubivuge twe? Umva nkubwire, nawe ndamwizeye, si tuvukana se? Nawe ndamuzi. Ntabwo nyine mbaye ndi nka nuza, ndi umukobwa nyine agira, ntabwo namuha umukobwa wanjye. Aho. Iyi. Ntabwo byakunda. Sajo. Oya, reba ngo reka dutaruka ku kantu. Atambaga. Tugiye kwigira. Sonia, uranyiterereje. Oya. Ubu tugiye gupima IQ yawe. Twagiye. Umudamu utwite, urumva, aba agomba kwitwara neza, sibyo? Kugira ngo twagiye. Soni, ku mudamu utwite, urumva, yawurute, pome? Yawurute. Pome. Pome nazo ni nziza. Pome ni Twagiye. Soni, ifiriti, ikinyomoro? Ikinyomoro. Ikinyomoro. Soni, ifiriti, ibihaza? Ibihaza. Ifiriti yazanira. Ifiriti si ubundi zimaze. Yaba cyoroshya mu nda. Eh? Ifiriti zitera inzoka. Soni. Ariko zitera amadiyabete n'ibindi. Amateke. Uzi ko uyihora ifiriti nyinshi wigeze kuyirwara inzoka, ndavuga ati Sonia ndavuga. yavuze ifiriti zamuteye inzoka. Soni, iteke, umuceri? Umuceri, akawunga? Byose nta na kimwe. Akawunga. Kawunga. Ese uratwite? Kawunga. Kandi urashaje. Ashyireho supaguru. Eh? Ashyireho supaguru. Twagiye. Aha. Twari tugeze ku kawunga. Akawunga, ibigori bitetse? Ubwo numva byose biri mu ntuza imwe se, akawunga se bakora mu bigori? Akawunga, ikigori bitetse. Ibigori se babikoramo akawunga? Ikigori gitetse. Ni kawunga. Wowe ni iki none? Ikigori gitetse. Kubera ko wari umwimerere. Aha nibyo mbazi. Amata y'ikivuguto, Inyange? Murayabonye. Tubwire, amata y'ikivuguto, Inyange? Inyange. Hmm? Tubwire, izo arahari. Narasinziriye. Amata y'ikivuguto, Inyange? Inyange. Kubera iki? Inyange ngenda yikunda, iraryoha. Oya, utagendeye ku mugore utwite. Ku mugore utwite. Inshyushyu ni nziza, ituma umwana azavuka atohagiye. Ariko ibuka, iyi Nyange baciye mu nganda. Ikivuguto cyose Ese bararangiye. Bagicisha mu Nyange, mu nganda. Ikivuguto. Ikivuguto kiri naturel. Kino kivuguto Kiri naturel. baba bakoze. Oya, kiri naturel. Kiri naturel kiba Kiriya bakama bakagira. Bakakitereka, oh. Hasi hano i Kigali wagikura icyo kivuguto, tuvugishe ukuri. Oya, nyine twebwe turi kureba igeze. Okay. Sonia, twagiye. Inyama z'inka, inyama z'inkoko? Inyama z'inkoko. Aha. Inyama z'inka, ifi? Ifi da. Ifi, inkoko? Inkoko. Uzi ibyo nkunda? Ifi. Ni ifi wa mudage. Ubushongero utari kugereka. Okay, twagiye. Ifi, amagi ya kinyarwanda, amagi y'inkoko z'inyarwanda. Amagi. Nta bindi bintu wambaza atari ibyo kurya, ko uko mpise nsoza uri kubibaza nkagira ngo bigiye kuza. Ase soni utatubeshye, twitegure kuzanywa igikoma nyinshi. Mubwire kwa 12. Kwa 12 uzanywa igikoma. Nzakinywa, niteguye kukinywa, we ni teremusi yose nzayimara. Ah, icyo gihe rero we azaba ari kwa muganga. Yego. Ubwo nanjye nzajya amafi nazanyama adahari. Usibeshye. Uzajya umugemurira. Eh? Ngo bazangemura akawunga. Kawunga, amateke Yesu we! amwe ya kinyarwanda cyangwa amabwayisi, urumva? Ese umuntu uri kwa muganga bamenya ibyo bintu? Ibijumba bimwe bidahasi. Hanyuma iyo ndyo yose? Indyo yuzuye. Umuntu ntabwo yava agiye mu bitaro none. Agende bavuze ngo Tanzania nimba ari mukaru, ni mukaru, ni iki? Mukuru ntabwo wayizana, ijyana amashereka. Yego. Oya, tukaba turenganyije uriya mwana. Yahita abura amashereka, igituza. Yes, tugana ku musozo rero, gira icyo kugira abakurikira Laurentine TV Show. Abakurikirana Latina TV Show, ndabakunda, umva mbahoza ku mutima. Imana ijye ibandindira kandi kundeba ndabumva ba muri kusupportinga. Ndabakunda sana kabisa, mbahoza ku mutima. I love you. You love. I love you. Anababwiye n'akajambo keza. Twagiye igihe cy'ubwira abakurikira Laurentine TV Show gusoza. Ikintu cya mbere icyo nababwira, ndabashimiye ku bantu bakoze subscribe, kandi turabakunda. Ni ukuri, abantu bakurikirana ibiganiro byacu muraba agaciro, mujye mukomeza mudukurikire, turabakunda cyane, tubahoza ku mutima. Njye na Laurentine na Sadu na Olivier, mwese. Yes, reka tubashimire cyane ko mwakomeje kubana natwe kuri Laurentine TV Show. Kubana natwe ni ibintu by'umugisha bikomeye cyane. Kora subscribe, like, share, comment, twibana gatanu kuri gatanu. Njye ni Sato 50 cyangwa se unyite Ikinyafurika original. Bye bye, ciao.